ibyo twaganira byose. Singe mu kazi gushaka amafaranga yo kurya. Ugiye ariko nyikeneye ko tubiganire. Iki zinyi tuganire tuganire iki? Twabiganire n'ibyarangiye. Nago nyamwe. Shenge nawo cha. Utongira kunkora aho gato ngo biturushye ukazarwumva Yesu agarutse. Utamenyera. Nakoshere. Numenye. Mbabaruka nyumva. Mbabarira unyumve. Kati ndemuntu ukuntu. Nisugurumva ninde wawe? Ninde muntu ukuntu mbyuko? Sisi ndi umugore wawe. Inde se? Njyewe. Byose basi nabyo urabihakanye. Nyine urabihakanye nabyo ko ndi umugore wawe. Mbwira icyo ushaka tuganire nyungore. Tuganire mu nzu. Sheri tuganire mu nzu. Nawe nje nshaka kugira. Kajye mu kazi. Oya. Katene kajye mu kazi. Oya. Sheri. Yakora mukinga. Uramenyera wowe. Barasha, ngo maguru yo bayo babirenge. Yajya kuba rwebe yangana na rubanda. Dore mbese. Aha se nahera. Fa kunsuhuza. Amupfumva mu rugo. Aha nahese. Sikarizeze zimuvuze isanzwe mana. Ariko mana uranzuranyambuye. Ah kose, yo tuza ariko. 2500 urumva amafaranga ya danje. Okay. Yatwa namwe ijoro rimwe mana. Yashira hanyine niba twayanwirije. Wagukubira sawa ubwo niba. Ngaho yampenye. Oya uyi nankuri. Ese ariko buretse tuganire. Ubundi ko ari uko wihuse mani. Kandi ngo yihuse yabyaye ikiboze. Wagiye kwihuta ngiye nageze kuri deal fresh. Urumva wagize ute? Nageze ku muntu wowe wari wanumye mana. Wagize ute? Ariko se watuje nkakubwira. Koma yakazi. Sibyo? Ariko mana. Ega nge sinacitse intege mana. Ngiye kamanzi mbabaza. Aho ni wamukina nanjye. Mamukina nanjye. Ariko rero nawe. Mamufite ikihe kibazo. Urumva kumbe cyo byakumarira iki? None se wabwo nawe retse nkakina diru nkayisoza. Nawe amafaranga nayo gusubiza. Kugira ngo yoka ari na hasi ari amafaranga nayo bya dadaje. Ngiye gukina diru nkayisoza n'amafaranga nayo gusubiza. Hanyuma se yisoza amazi nduzi ko ari umwaka wose wageze kuki? Ibintu ni gake ya mana. Igabura n'ubutasi bro. Ubutasi wageze kuki? Sangwa makuru se ubu. Nuna nayo gu. Ah? Niko nabanje nka gukontura ngari akuntu meze. Yihorere mani bro. Yihorere aho gusubiza amafaranga yanjye. Umva mubwire rero, sibyo? Umujama yitwa Jerry. Ninde? Narendaga kuretse ndi umujinya wawe ndagukontura. Umujama yitwa Jeremy se uramuzi? Winde? Jeremy man. Akajama kari aho ngaho. Tari muremure w'inzobe byo muri aho ngaho mani nabidanje byiga w'inzobe rwose cyangwa yitwa Jeremy yese yikoma umwana wawe ijoro n'amanywa iki n'iki yamugize umugore ahubwo ubwo ngene navuze ati reka nzabanze nkureke ngo kwame mbanze ndebe ucururu ku mujinya wawe Jeremy man niwe uramuzi se ko umuntu umeze nk'aho umukuru ura fresh Hah? Urikumva ari kunza se? Ahubwo wazana namona kandi kantu wowe. Hajye kinga ryo bintu bize. Kira ngo se ari kwezi kurimo. Kwezi kurimo. Ko dudu yirukanya mu byumweru bina bibiri. Kwezi kurimo. Jerembi rwose. Urabizi neza uyu makuru afite. Ariko se ibyo ni ibintu zi rwose Ni inkuru wanashyira rwose ku rubuga rwose igakurikira. Kuko ni ibintu byafashe intera everyday night abiko mu mwana. None ura mwana wowe yoroshye. Nese kutigeze ubimbwira kuva na kera. None se twahuye ryari? Ni duherekana nyuma y'ibyumweru bibiri. Ako kanya nari kuguhamagara. Nari mbizi ko tuzakubita nawe umeze nk'inzererezi we kandi tuhaduhura. Nese tuzakubitana mwizi karitsi. Ngo amakuru yizewe. Njye kukubwirira kuri phone se. Ntabwo wari kubyumva neza. Okay, sawa. Werekeje hehe? Ndi kumuvinga nyine ngiye kwiraba jama wanje tu. Nyambari indi diru nyirisha ahubwo wowe unemo. Nyambari na boro twa mukoma tugire. Kuko ngiyewe se. Sawa urakoze. Ibi ni ibintu umenyere. Ah!
Ujyagize n'indi ndi urubona wandabura mane. Kate. Kate. Koko mbudene. Kwa mbono likuyo mfira. Meza umu mfita gahinda zaidi ntabidi. I have a chance on one of them. Wowe nase utarahindutse shakati nase kongewe ndamuzi n'ubundi kubana kera niko ameze kunyaguri atwazare ukuntu tumuvuza kuko nanjye amaze kubona ko yararuswe nse nzakurije aho nyura hose ibyo nshamo byose amakuru nshaka yose Tanga mugonga pe. Nje nokwemba no sinzi majije kunangirwa. Nje mbona sonara nawe sinzi nzakora iki kuko. Buri munsi makwikuza nganigo nta byishimo nje mbona mbibona kanyaga tubikagenda. Nzakora iki kuko de nimba barumbira so nzamukorera iki. Erega buriya nta muntu bitagira hingaruko. Nanjye kuba papa afite imyitwarire imeze kure ntabwo binshimisha nk'umwana we guhura n'umuntu nkavuga ngo uriya ni muka data nahura n'undi ngo uriya ni muka data kandi nanjye ntabwo mbikunda pe ntabwo binshimisha ariko wowe ugomba kwihangana ugakomera ukamenya inshingano zawe nk'umugore mu rugo Papa buriya nawe twamujyana mu cyumba cy'amasengesho kamusengera tuzajya mu bavuzi ba Kinyarwanda ntabwo mbizi nsengerwa nsenga amanywa n'ijoro nsaba Imana imfashirize urugo rwanjye kumva mba n'undi ntacyo bitanga Jirese arananira aranyanganya nambwiza ukuri njye ntabwo mbizi rwose sinzi mbona niyebye mbona na sinzi uko nabisobanura dine ati hangana yesu nzamugusigira rwose nzamugusigira si oya no ntabwo ntabwo nzabasha kuba uburyo ntabwo wa munsi gira kandi ureba ukuntu tuba twibaniye neza Oya. Tene ndababaye no kumfunga umwuka. Sibyo mfunga umwuka bishoboka. Kandi nawe uba wabibonye. Ariko iyo nje nakubwira buke. Mba mbabaye mu mutima. Nanjye nyine ndabyumva. Ihangane hari igihe nzakora iki ko nyenda yazahinduka. Nzakora iki kuko ndeni nusi ubona ngiye mubishyira wowe nabyo ubona koko nanjye ndabizi kagira amafuti ariko reka turebe hari igihe yazahinduka kandi njya mba mbona gukunda ubwo wagira ngo afite abadayimoni ntabwo wagira ngo baramuroze basi baramuroze ko mbimenye menyere n'aho nshakira mbarumbwire
Omi, nimeza biteze. Amakuru. Ntari bito. Ahubwo sawa amakuru. Cyane sawa. Aha nasi tu hano hafi. Eh, ni hano muri quartier, ni hano rugo. Aha ngaha uciye muri kanwa korodoro ku gipangu cya mbere icya kabiri cya gatatu uyu moso igipangu gisa gri. Have zizi ko nafite umukobwa wanjye aho ngaha nyuma yitwa Innocent niwe mbanje ku. Oya, aha ngaha no hafi hano. Muje amadukara na gaspor kabisa tayi mahi. Nezo tayi nyinjira ngo tunaganire. Sinarinza hano tu. Cyane ngaha ni ibere kandi kibaza ari sereri. Keje muri bere buru. Ko ni muri ku cyangwa se? Nose nyine biba biraho mbanje ku umukobwa. Urasa neza. Niho giyeze? Ni, ngo narinjye. Amakuru se yae. Ara irandeje twararekana iri iramumusa. Usoye wakomeza gukururakana n'umuntu nkuri. Umuntu wanyura ugasifura rimwe gahita mwirukanga. Urambwo waramuretse? Namureka se nuzi byawe. Urambwo waramuretse? Namureka ze nawe mvugana na buki. Sha ntago zakira. Ukira kwa biri kuri mu kwezi pe. Uriya mukobwa afite amafaranga menshi. Ibazo rero umuntu atunga amafaranga gusuzugura none ibyo bintu bizageza ryari. Ariko uri hambere ushaka inka ryamaha. Akanje nanshoboye kwihambira ku ndege ngo nuko ifite amafaranga. Bro nawe ndimo ndakora nzabona yanjye. Abo bakomeza kwihambira ku mugore akagusuzugura ngo nuko afite amafaranga. Wewe wabyanganira ukabwo nyina tanyemera ngo uko atakwemera uzamushake mu buriri yo mwahurira gasinzi. Ariko ngiye nubwo wabirakariyemo reka mubwize kuri amahugu twamenye. Ngiye yacuruze kurusha acuruza ubuki pe. Bro nago nakurakira kwa kamakosa ya saya. Ndabizi ko arabakobwa bafite ubugoryi bwinshi n'impamvu. Naramwihoreye inzu we naba nkurakarira twaba dukuca gusa nyine ndababaye imana. Cyacana cyari sawa. Sawa nyine gusa twararangizanyije imana. Ariko nyine nyine ariko nyine harobeye. Ndabazi cyangwa guhigiye ndabazi ndabazi. Oya nta kidasanzwe imana. Ayo yo se. Niyo myanjye gutyo nyine ubundi bisanzwe twatukibirimo tarazana neza cyane. Abadukiyamo kuyose byivuze ngo buryo urabona gato. Urumva we wavaye gutyo gusa tu. Aya gacupa ko nahara kaguru sibyo wenda ngo nafite akagahunda na naguteguwe. Uya tuzahuza abantu, we tuzahuza ngagure. Tuzahuza wenda nzana kwinjira. Nta kwinjira. Nzakagura. Alo. Meze kese. Okay, shanani meze neza nta kibazo. Shanga mahoro nyine nta kibazo. None se kuri ya gahunda. Kuri ya gahunda nyine ko najya kukubwira yuko ari nta kibazo. Nyine biramutse bikunze n'ubu ngubu nahita nza. Yego nta kibazo nta bintu by'ibazo mfite bindi kuko urebye nditeguye ariko bibaye byiza nk'ejo cyaje ubu ni nyine nazo. Uya nta kibazo. Uya ndisereye n'ukuri. Okay. Musaba merci. Gahunda ni gahunda. Sawa. Cyoneze ko bitumvikana. Se bitumvikana we ni gute utabyumva. None umuntu azakunyeye hejuru ngo nuko afite amafaranga. Ari rero igitsina gore noneho byongeyeho. Ese mane ko arugize amahirwe byose kubona nawe ukora na bibiri. Kandi ko muri isi mane ibintu bisigaye byarakazi none no mu Rwanda no ku bintu bimeze nabi. Wo kwirengeshwa mata. Gukura amata mu kanwa se bro ari we wabyanganye ngewe ngewe kundana n'umukobwa mukajya mwa mwicaranye umugabo akaza akamutwara ureba gutuza ngo nuko yarama ngewe niyo wanshira mu maskancira no mu kanwa mfu kwa maya amafaranga ngewe navuze ko ngewe nzapfa nzapfa ariko mbonye amafaranga rero nanjye navuze yuko nzapfa mpagaze ku cyubahiro cyanjye nta musaza uzaza kunyeye kuzari ndupfa sana n'icyubahiro ubonye n'izina ryimo zari ndupfa nta n'icyubahiro ubonye icyubahiro cy'ambere ni amafaranga. Ni amafaranga mani bro, udafite amafaranga ubimganya kabwanu ubarubebe. Urabona umuntu ukirengagizwa amafaranga mani. Ari ni gihe urya dukyuka rya makari bro. None se ubu stress zo wazikira. Uzi kutaryama ngo usinzire ngare bo gutekereza sheri babayemo baramurongora ubizi ngo nuka gwa amafaranga. We waryama ugasinzira. Nzo maze nkubwire kandi kugutuma nzo maze nkubwire. Muri uru Rwanda nta rukundo rukibaho. Kigali wisheya. Ikigomba kubanza kumenya ni iki? Niba umuntu afite amafaranga ukora akazi ukabona amafaranga naho ugacomoka. Niko kuzashaka nawe uyahereza. Urabona amafaranga kwaje? Ya baba. Nakunda nyina nyine. Usanda babaye. Nda
ndababaye uriya mwana cha bro ko byagenda kose ntakinzongera kuvugana nawe uramunda sinoga pe nese urakomeje ah uzitwarire naraguhariye niba umushobora ngire ngwe nimero ziwe uzamwivugisha aso mundu buraho tazefete ndagacika ibere yireka turebe eh ntago eh nta nimero mfite byemere ntago nakubeshye nimero nasevinzemo abantu benshi ntago ari yingi koko nta nimero mfite ndagacika makuru nta hantu mwari muziranye handi nibira byo nyine nuko uko imana acuza gubuki nasanze aranguza ubuki ahantu mitwa kurushashe mu kareka gakenye niho twamenyaniye buraho mukobwa nongera kumubona nawe mubonye hariye muri kumwe ntakindi kibigize impanga najyo ariko yarafite amafaranga uri ikigo ryo kwizina ry'Imana sa nanjye ari giye nicaranga bitekereza nkabona narahubutse ariko none se mwasubirane nyawo ntazagira umusazi mwe musubirane arije twaza tunabura byibuzwa bwa te byibuze wangira inama byibuze fatana agacuba byibuze wisomere nta kibazo gana gusuzugure ariko yayaguhaye nawe ushake nawe handi hantu je wa mugire wa kabiri ko muzo tendeka abakobwa batandatu ngiye ndaho ngo nigeze kugira ba x 13 sha ndaza kubirebaho sa nyine nyine nagaro wa mbere ubimbye abantu bose niko bambye none se wakumvise none babo byibuze ndaza kureba ibyari byo ndangira neza aho bwano hantu tuye ntumve ngumve ko nazakwinjirira wa dore ko ntibimeze urabona aka kayira ukikazamukara kandi kayira kari ibumoso ako kareke kano kayira kagira kuri uzamutse gutya kayira ka mbere kihorere hari igipango cya mbere icya kabiri ndumva ndumva ruko ngo icyaga tugisa nk'amabati gisa nka silver naho ngaho gisa nk'ivu ivu nga nga haribi nzakwinjirira da nigiye cyamfashe kandi bo muhungu hari nyo sha ntari bikazamuzanjirira ariko nyine izo nama nyine uzumve mana nago ntago nabura kubikora kuba po mana ntari ntari bi mana sawa sawa karibu nakoze cyane karamu niho nibera kusubahantu heza kabisa harakubereye merci nukuri mwambo nyine nashaka kukuzana kuko nawe mbonye ubuzima wari ubayemo mbaga rero na uzenereka nzakwicaze nkuganirize muze tubane ujye umfashe uturimo nanaguha amafaranga kandi njye nkwishyura neza uwe muri buri buzima ubaye kaje ntamimba kusukuje mimba ngahuko ndaguhemba neza pe uko ibintu ndi gukora ntagara kubera ko nshaka kombera umukozi cyangwa iki kugufasha tu sinzi rero ko ubitekereza kiretse ndabanje kubitekerezaho nyine ndazagusubiza ndetse nibona wowe ko buri buzima wari ubayemo nawe utakurambiye oya ntabwo babyoroshye nyine nawe urabizi bikwibana n'akazi nyine ntabwo babyoroshye ariko ubwo nyine wamemba ntabitekerezaho byakunda nkadamubwira nse kubitekereza nse gufata umwanya wabitekerezeho naza kumbwira njye nta kibazo gihari rwose kubibona ndibana nyine ubana wenyine nyine bati utazumva nyine waheranwa n'agahinda gutyo basa kandi nanone ndukoma tinigendure umuntu ufungura ariya ku muryango Okay. Twari twavuganye nyine baranyu burarandangira
kunyeni sinzi niba naba nibeshye pamaje ni hano sawo eh hari nakiyo ni mama wawe oya nakariyo kakoze cyane n'umwanzuro ntegereje nyine n'uwawe gusa nyine urakoze cyane kwarafashe umwanya nyine ukantekerezaho ndagushimira nyine nakubonye numva ndakwikundiye ndakureba mbona ubuzima ubayemo numva nagufasha tu urakoze cyane ubwo rero nyine nabanza nkajya kureba utwenda twanjye nkadupakinga nyine nkatuzana ikibazo ni ukuri ni karibu urakoze ahabonye kandi Imana iguhe umugisha kuba warantekerejeho ni ukuri ego merci cyane sawa genda witegure nanjye mbe ngira utuntu ndebe ubwo turasubira ndabatunguye shaho nta kibazo ni karibu mu rugo kare ndimo ndatambuka no kubitanya n'umugabo wawe amini jiresi arandangira nongera agatoki ko mutuye hano hafi naho imuzeni suhanyura nk'abasuhuza niba ntacyo bitwaye ubu ngubu nabwo ntabwo nari nzi ko ndi babasanga ahubwo kenshi urakoze cyane cyane ntabwo mukunda abashyitsi baza babatunguye yahitse nta kibazo kuba waje ni byiza nawe se utuye hano hafi ya ntabwo ari hafi cyane ariko harimo akagenda gake oke cyane karibu no kuri mu rugo muri sanga urakoze cyane siko mbona wijimye ku maso ufite iki kibazo cyane nta tubazo dutatu ariko nta kibazo bya zitwa Katia emi ya Katia ya rero Katia ngiye kuno nezinze ntabwo ari ugushaka kwinjira mu buzima bwawe gusa numva nkunda gufasha buriya unganirije hari igihe nabura n'inama ngo ngiye kugira ngo wamenye mbwira nta kibazo njye ndumva atari ngombwa kuko ntabwo mu buzima busanzwe umuntu ajya buri bibazo ntabwo byabura so rero ko nakubwira ko ari ibitagenda ni bisanzwe kate wenda ushobora kuvuga ati umuntu ntabwo tumenyanye ntabwo dusanzwe tuziranye ni mu byiri byanjye ashobora no kumfata nabi gusa ukuntu mbibona umukobwa mwiza nkawe sinzi ko hari ikintu yambwira ngo mbere kugira icyo mumarira ni ukuri ndagusezeranya ko ndi bugufashe mbwira ni ukuri mbwira wigira ikibazo rega mbwira si ko umuntu ufite ubwoba rega ni ibintu ntari niteguye ntabwo so rega ni ibintu Please, mbwira. Mbwira ni ukuri. It's okay. birangora bwira urabona ko jeresi n'umugabo wanjye ariko nawe mukubajije hari ibyo wambwira kuri we wenda icyo mbona cyo uriya mugabo arukuntu adafite imyitwarire itari myiza nta byinshi muziho gusa gake twahuye hari ukuntu ntamushimye ese abagabo b'abasazi nka bariya babaho umugore mwiza nkawe ni guta mubabaza ko njye ntacyo nakora mu rugo kabisa ese uzi ukuntu ufite amaso meza urabizi ukambwira ikibazo ufite bwira purize bwira nta kibazo mbwira nyine aba yari siteresi arambeshya akanshi inyuma nambwiza ukuri wenda sifite byinshi byo kugura cyangwa kugusezeranya gusa icyo nkwemereye cyo ni uko nzakubera inshuti zakuba hafi muzajya ubunaniwe uzajya uzinyegamizeho si byo
Jina, ntabwo meruka kukumva. Don't cry. Please, don't cry. It's okay. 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 Deep breath. Deep breath. Yose ubu ndumva. Mbona wumbwira kanyumva. Ndeba amaso. Uriya mugabo wawe ubundi wamureze. Uzahora ubaho ubu buzima buhangayitse gutya kugeza ryari? Kuba kunumvise yuko atari n'ubwa mbere bibaye. Ngeza nk'ishishi ziri mu gicumba. Ese ko twinda gufungura inzu niho yubatse? Yewe. Ubaye iki se? Ubaye iki? Yewe harapfuye. Ninde se? Ufite ikihe kibazo? Yewe. Deni? Ufite ikihe kibazo? Ngine. Iki. Iki. Ufite ikibazo cyo kuryo? Abaye. Barimo. Bande. Yewe. Yewe. Arimo umuntu nakate umusore. Uretse gato, ninde? Kate yari kumwe? Bye. Amari nete. Ari kumwe na Kati. Hano munzu niho bari. Cece kama. Ari kumwe n'umusore. Ikamba aga umuntu. Papa aramwica.